wakogwe nisoni warabivuze neza nawakwiringiye ikorera amaboko abo banyamulenge bararushe baragikoreye umupanga nuhagarara kandi baragukoreye n'ubwoko bwatoranijwe mana dukeneye mose mana dukeneye murengezi isukiranye utabare akakotsi k'abatabazi iyo mu marango gacucuka mu mwotsi cucumura ubutabazi cucumura wiyoboke amasengesho y'abera yikabera amasengesho y'ingaji y'abasogokuruza mana ntubyemerewe tabara ubwoko ubunyamulenge n'ubwoko bwawe bwatoranijwe ndagutabaje ni wowe gusa murengezi we abanyamulenge n'ubwoko mana bwatoranijwe ni wowe ntabaza wibuke amahuduma mana twakoze wibuke amafungo turi mu rubunga wibuke turi mu rwara amasengesho twasinze iminsi itari twakoze tugenda amajoro n'amanywa tuvuga izina ryawe ntitwigeze tukugomera mana we ntitwigeze tukujya kure wibuka ngw'inguma n'amapendo twavugije tuvuza amanywa nijoro dutarama mana wibuka amahuduma n'amapendo utana ababyeyi abamama bavuze inkundo abagabo bagukoreye barimo kajabika ndakwibutsa ubwire icyo ukora tugeze igihe twishima yewe nk'abandi dutegura ngw'ibyiza umuharuka zinduru wari tugenze mu bihe twishima nk'abandi ibi ni ibiki mana ntubyemere wari tugenze aho twishima ewe nk'abandi umupango runamuwe abanyamulenge turayibutanga mana ntugemere ewe wibuke just wibukire kuri kamwe gusa mana wibuke utwibuke kuri kamwe gusa kamwe karahagije kugira icyo ukora Manutwibuke utwibukire kuri kamwe gusa murengere ubwoko bwacu